Reka tubasuhuze mwese mukurikiye televiziyo ya Real Talk Channel. Yewe nitwa Etienne Gatanazi. Uyu munsi turi muri diocese Gatolika ya Kabgayi aho tugiye kuganira n'umupadiri witwa Karangwa Hildebrand. Uyu mureba nyine twicaranye akaba ari umupadiri kuva mu mwaka w'1995 ari umupadiri nyine w'i diocese ya Kabgayi. Agiye kutuganiriza ku bushakashatsi yakoze ku bintu birebana n'amateka y'u Rwanda ariko cyane cyane agenda yerekeza kuri Jenoside yakorewe abatutsi. Padiri Hildebrand rero ni umwarimu muri kaminuza akaba n'umushakashatsi akaba n'umwe mu bashakashatsi bakunze kwifashishwa na CNLG urwego rw'igihugu ni komisiyo y'igihugu yo kurwanya Jenoside. Padiri Hildebrand rero yanditse igitabo gifite umutwe ugira uti Parmi Hutu 1959 1973 imwe mu nkomoko za Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Nicyo kiganiro tugiye kuganira araza kutubwira impamvu yanditse iki gitabo atubwire n'ibindi bitandukanye abantu bakunda kwibaza kuri iyi Jenoside ifite amateka buri gihe akunda kugenda agarukwaho abantu basa nkaho babyibazaho ibintu binyuranye. Padiri Hildebrand turagushimiye kwemera ikiganiro na Real Talk. Murakoze cyane. Padiri turagira ngo mutubwire mwebwe mwabaye muri diocese Gatolika ya Kabgayi. Ni diocese ikunda kugaruka cyane cyane iyo hari abashaka kuvuga icyitwa uruhare rwa Jenoside yakorewe abatutsi bakashaka kubihuza na Kiliziya Gatolika. Mwebwe mwavukiye muri diocese. Iki gitabo mwagiye kucyandika ibyo byose hari ibintu muzi kuri diocese mwatubwira ibintu muzi mwebwe mutaraba umwanditsi mutaraba umupadiri ikintu uzi kuri diocese kirebana n'aya mateka ya Kiliziya na leta y'u Rwanda ku bintu birebana na Jenoside. Mbone ikibazo gikomeye mu by'ukuri sindi mukuru cyane navutse muri 1965 ku buryo rero ibyo nzi ku mateka nibyo numvise ariko ugasanga rimwe na rimwe harimo n'ikintu gisa no gukanga cyangwa se gukabya cyangwa se gusiga abantu icyaha ibyo arakenshi biragora urumva mu byo nakuriyemo nibyo nagiye numva aho mare kwiga amateka rero ibyo ngibyo mu mateka ntabwo ubyubakiraho ubakira ku bimenyetso ku nyandiko no kubatanga buhamya bizewe. Uvuze ngo utarakomeza gusiga icyaha ninde uvuga basiga icyaha? Diocese ya Kabgayi nyine muri rusange mbese bavuga ati hariya niho Jenoside yavukiye mbega mayandi magambo n'abafatanya cyaha mu byerekeye Jenoside bifite ukuri kwabyo ariko no gukabya bibamo. Ubwo nkanjye nk'umushakashatsi ngomba kujya gushakisha ibimenyetso bifatika cyane cyane n'icyo amateka atwigisha gushakisha inyandiko n'ibimenyetso n'abatanga buhamya bafatika. Tugarutse rero ku kibazo cy'ubushakashatsi nakoze byo rwose dukire ku ruhande amagambo cyangwa se ibintu byagiye bivugwa n'abantu bivugira biganirira kuko amateka burya arenze ibiganiro. Amateka kwereka ukuri ariko uhereye ku byo washakashatse. Ikindi mu mateka nk'uko wari bivuze navukiye muri diocese ya Kabgayi koko iwacu ni hano ahitwa umwaka muri paroisse ya Nyarusange ni hafi Kabgayi. Ndi umwana numvaga indirimbo za Parmi Hutu turabana kuri radio ku buryo ikintu cya Parmi Hutu twagikuriyemo mbese tubyumva uko nagendaga numva makuru rero numva harimo ikibazo cya Kabgayi nyine ariko muri ubushakashatsi nakoze ibyo nagiye nunguka nuko akenshi mu bushakashatsi uko nabyize ntabwo ushakashaka ikintu uzi aho gushakashaka ikintu cy'ukuri kugira ngo ubone ukuri. Ubwo rero ubushakashatsi nakoze mu by'ukuri nk'uko wabimbajije nahereye ku wanditse Manifeste y'Abahutu. Ubwo rero ninjiramo namaze imyaka 2 nicaye hamwe rwose ari byo ndimo. Ndumva rero muri makiya icyo nashaka gusubiza ikibazo wabimbajije ni uburyo nakoze ubushakashatsi mbese nabukoze nshaka uwanditse Manifeste y'Abahutu. Ariko kushakashaka ni nko gucukura ubutare ugenda uvumbura byinshi. Naje kubona ko mu by'ukuri ninjiye mu ishyamba ntaze mvumbura ibintu byinshi cyane
cyane abantu nabajije n'ibitabo nasomye mbona bimwe bigari cyane kuruta n'uwanditse manifeste y'abahutu. Uwanditse manifeste y'abahutu dukunze kubona zimwe mu nyandiko mwakoze cyangwa n'ibiganiro mwagiye mugirana n'ibindi bitangazamakuru mbere yuko tuze mugakomoza ku ruhare Musenyeri André Perode yigeze kuba ngo yaba yaragize mu kwandika kw'iyo manifeste y'abahutu. ni inyandiko ngira ngo yasohotse mu mwaka w'1959. Ibi bintu mujya kubikoraho ubushakashatsi, Padiri Perode mu kumumenya we bya byose wabaye umupadiri kera wabayeho Musenyeri Perode wanabayeho ngira ngo wabaye umupadiri akiriho yarakiye ko yarasubiye iwabo. Yego, Padiri Perode wo sinzi igituma Musenyeri Perode mwebwe mumuzi mute mu mateka, nongere nsubire ngo mutaratangira kwandika mumuzi mute we nk'umuntu wabaye muri diocese waherewemo ubupadiri? Musenyeri Perode muzi nk'umwepiskopi wa Kiliziya. Nukuvuga iyo muzi umwepiskopi wa Kiliziya ni umuntu ukwiye icyubahiro. Ese si umuntu usanzwe, ni umwepiskopi wa Kiliziya. Icyo kintu rwose ntabwo abantu bajya bakizirikana. Iyo uvuga umwepiskopi ujya wibuka ko ni uwa Kiliziya. Ubwo rero hagati aho uko namumenye ndi umuseminari mutoya yazaga kudusura, umubyeyi n'umuntu mwiza nyine tubana, ariko ntaho duhuriye mu byerekeye gushyikirana, ariko ari byinshi mwumvaho. Ubwo rero aho mariye gukura nyine mbese ni nawe wanyohereje mu seminari nkuru ya Rutongo, ariko se navuga yuko yari umuntu tuziranye byo kuganira. Ndakubara rero nyuma aza kuvaho muri 1989 niho yasimbuye na witwa Tadeyo Nsengiyumva asubira iwabo. Nyuma rero amateka arakomeza, Jenoside irabaye, mbaye padiri. Ubwo hagati aho sinaramutekerezaga cyane rwose kuko ntabwo yari kimwe episkopi wanjye, ku buryo ntabwo namutindagaho. Ubwo rero ejo ntangiye ubushakashatsi niho namutindeho, ariko namutindaho nk'umushakashatsi ariko umupadiri. Birumvikana ko ntabwo mu bushakashatsi nakoze nagiyemo mbese mfite ahantu mbogamiye nshaka kwerekana kumudefanda cyangwa se kumushinja. Nagiyemo nk'umushakashatsi ariko nanone n'umupadiri birumvikana. Niyo mpamvu rero navugaga nti ubushakashatsi niyo ntabukora hari kugira undi muntu ubukora, kuko nk'uko babivuze mu kanya Jenoside burya niyo abantu baganira biragaruka. N'abantu bashaka kuvuga ngo wenda ngo twebwe ntitwari duhari cyangwa se bitureba, Jenoside ni ikintu kiremereye ku buryo biragaruka byanze bikunze. Naje rero kubona ko nyine afite umwanya ukomeye cyane muri politiki y'u Rwanda, kandi nawe yagiye byemeza no mu nyandiko ze. Hari abantu bakunze kuvuga nanjye nize mu seminari ku Rwesera, ariko nagiye nganira n'abantu bakavuga ngo burya ngo Musenyeri ikintu akoze burya ngo abagikoze asa nkaho ahagarariye Kiliziya. Musenyeri Perode yari umuntu ukomeye. Abantu rero bakasoza hagarutse yadeba ibintu byose yaba yarakoze, singaruka ngo ninde wayanditse, babandi 9 bayisinye, ibintu byinshi. Icyo kintu abantu bakunda kuvuga ngo Musenyeri abahagarariye Kiliziya, ibintu akoze bakabyitirira Kiliziya, ntabwo bishobora gutuma abantu babona Kiliziya Gatolika nk'iyagize uruhare mu mateka mabi kandi ikabigiramo hari Kiliziya nyine yatumwe, nk'uko ndetse ko Musenyeri wawe we yampakaniye ati nta ruhare Kiliziya yigeze bigiramo, ni abantu ku giti cyabo, nk'uko n'abandi basenyeri babivuga. Izo mpaka wowe nka padiri w'umushakashatsi uzivuga iki? Byerure uravuze ngo Musenyeri wende iyo avuze ikintu ngo asa n'uhagarariye Kiliziya, ahubwo nibyo abayihagarariye, kuko burya Kiliziya ivugirwa na papa mbere na mbere, ubwa kabiri ikavugirwa n'abepiskopi. Musenyeri yavuze ikintu cyangwa se yanditse ikintu burya ni Kiliziya bayanditse. Birumvikana rero nibyo nigeze kuvuga ubushize mbwira undi munyamakuru. Kiliziya hari umugabo witwa Paul Christophe wanditse igitabo yita ngo L'Église dans l'histoire des hommes, Kiliziya mu mateka y'abantu. Ubushize mbwira umunyamakuru twaganiraga nk'uko nawe tuganira, namwibukije ko Sarkozy gihaze Kigali yavuze ko ibyabaye mu Bisesero, kujya mu Bisesero
abantu bicishijwe n'abafaransa yaravuze ngo habaye une erreur grave d'appréciation. Sarikoza bivuga sinzi icyo iryo jambo urumva ridahishe byinshi cyane. Une erreur grave d'appréciation. Umwepiskopi rero mu rugero rwa Musenyeri André Perode nawe mu byerekeye gushyigikira Parimehutu cyane cyane nyuma imaze gufata ubutegetsi ikica abayobozi ba Inari n'abaraderi nyuma agakomeza nkaho nta cyabaye hanyuma hagapfa abantu benshi cyane mu bufundu n'ibyumba no mu tundi turere akabyamagana we n'abandi bepiskopi ariko ntibabijyamagane ku buryo bwivuye inyuma mbese ubona ko bashatse gukora icyo bita raison d'état bavuga bati ni leta ibikoze tujyamaganye twaba twirwanyije aho rero niho mvuga habuze ubutwari ni naho mvuga ko habaye erreur grave d'appréciation ku buryo ku ngoma ya Parimehutu byonyine kuba yari umwepiskopi ishyaka ritegeka igihugu ryitwa Parimehutu iryo zina ubwaryo ni skandale cyane ku byerekeye ubumwe bw'Abanyarwanda ni izina rivangura segregation kandi tuzi ko buriya nyuma ya Jenoside yakorewe Abayahudi ikintu UNESCO yihutiye kurwanya kuva muri 50 ikintu bita ivangura ry'amoko. Buri ivangura ry'amoko mu rwego rwa UNESCO ni ikintu skandale. Ubwo muri Kiliziya rero twubakiye ku Ivanjiri ho byagombye kuba skandale au carré twumvikana aho ngaho. Urumva rero icyo mvuga yagize intege nkeya cyangwa se erreur grave d'appréciation no kutamagana yivuye inyuma ikintu kigabanya abanyarwanda mo kabiri mbese agakomeza kujya hagati aho ngaho kugeza uyu munsi umwepiskopi n'amahaye igitabo n'abapadiri tugana b'inshuti noneho nitwumvikane cyane nk'abo duhita kugirana deba nitwumvikane ugasanga ko ahubwo igitabo cyanjye batagisomye ko mbese nkabira mvuga mu itangazamakuru nibyo bashingiraho harabona abajenete kuki munumva utagisomye arambwira ati nta mwanya nabonye ati mfite ibindi nkora byinshi ariko mu kiganiro tukakigarukaho nibyo mvuga ko burya abantu ngiye mbyitamo akantu gasa no kutakira mu kuri n'akantu ka hypocrisie donc mbese nibashaka kugisoma cyane ariko tukiganireho kugeza uyu munsi rero nta kintu muri diocese yanjye ndabona cya reaction kiri officiel wenda kunyandikira cyangwa urayoba kugeza uyu munsi mbese nta kibazo dufite kwa muri rwa niyo deba bagira n'abapadiri ni nanjye mbigizemo uruhare nanjye bashaka ko tubiganiraho ariko icyo nabwira nuko Kiliziya kuvuga wenda ngo mfitanye ikibazo nayo kubera igitabo nanditse kugeza uyu munsi rwose nta kibazo mfitanye nayo yenda reka nkoreshe ijambo bitari ryo mvuge nti hashobora kuba hari abagira ubunebwe bwo kugisoma sinshaka gutuka umupadiri wari we wese yenda wo muri diocese yabyumva aba hano ntabwo nzi wowe gusa n'abandi donc nasetsaga aho ngaho ariko ndagira ngo niba ushobora kugira impaka n'abapadiri bagenzi bawe kuri iki kintu ese ubundi hari igihe ucisha mukavuga uti okay mwagize ubunebwe bwo kugisoma murankondana muvuga ibintu bimwe na bimwe ko bitari bikwiye ko mbyandika ariko ukabanyuriramo ukababwira uti ibintu bimeze bitya na bitya byagenze uku Musenyeri Perode Musenyeri Classe n'abandi bose kugeza wenda muri 73 nabyanditseho dore ukuntu ibintu bimeze wari wabikora no kuvuga nta mwanya turagira mbese officiel wo kukivugaho bigana nibigano hagati nk'uko tuganiranye nawe ari umupadiri umwe twaganiriye umupadiri musore ndamuruta mu myaka birumvikana arambwira ati igitabo cyawe rwose nkikibona ati mbonye titre ati numvise ntagisoma ese ngo intellectuel kuki utagisoma ngo kubera titre gusa urumva ngo kuko nabo kubera uyu mutwe kubera Parimehutu iyo titre yonyine ngo yaramuhahamuye ariko urumva nabyo kugira ngo ambwire iki kintu n'ubucuti dufitanye no kunyisanzuraho ariko burya ukuri gushira mu biganiro muri icyo kintu ugiye ukimenya ko ukuri gushira mu biganiro hari umuntu witwa Austin umwongereza John Longshaw Austin niwe wadevelopiye icyo kintu cyo ko burya ukuri gushira mu biganiro umuntu akubwira ikintu mwikinira
ariko akaba amazeyo ukuri kwe. Niho navuze nti nk'umupadiri arabinyibwiriye twaganiraga wenda hari n'abandi bameze batyo ntiyagisoma kubera titre gusa urumva kandi n'abana bavutse ejo bundi ntabwo bamenya tubayizi ariko icyo kintu nakibonyemo isomo rikomeye ni ukuvuga bamwe igitabo cyakanze kubera titre hari abandi bagisomye ndetse ndabazi tunaganira gutya ariko bakirinda kugikomozaho mpari bitamvuge ni uyu muntu yaragisomye ndabizi kuko bagisomye ndabazi mbanze ukuntu nabimenye kuki yanga deba kandi yaragisomye nabyo bifite ikindi kintu iyo silence nayo harimo message ni ukuvuga ko rero mu by'ukuri muri bagendanye b'abapadiri mbese reaction ziri kwinshi cyane. Reka twongere tukigare kuko byimbitse noneho aho ibintu byahereye ahantu akenshi wenda ngewe nk'umunyamakuru sindi bivuga ariko abashakashatsi bamwe na bamwe bakunda kuvuga ko uko ibintu byatangiye muri za 57 58 59 ari byo byakuruye ibyabaye muri Jenoside yakorewe abatutsi 94. Mwebwe mu bushakashatsi bwanyu mwakwemeza ko kuba ibintu byari birimo n'abantu nka Musenyeri Perodin n'abandi bapadiri b'icyo gihe kuzamuka ari byo byagiye bituma hari abapadiri bagiye mu nkiko n'ibiki bagezaho iyo radicalisation ikaza icyo kintu cyo guheza inguni kugeza iyo umuntu agiye muri Jenoside mwakwemeza ko ariho byaturutse kuba hari abapadiri kera bari barabigizemo uruhare? Rwose n'amazina ndayavuga ibyo uvuze nibyo hari igihe mvuga abantu bavuga ikintu ushidikanya nibyo rwose iriya radicalisation ifite amateka uko buriya no mu Nyakibanda nanjye nizeyo ubanaga dufite nk'abafaratiri bafite abapadiri muri vacances bajya gusura mbese inshuti zisanzwe urumva umunyeshuri w'umufaratiri akenshi bafite abapadiri cyo bita ikigare ndetse yisanzuramo nabo bakamugira umwana wabo spirituellement bakamwadopta kwa akenshi nk'abapadiri bagiye bajya muri Jenoside n'abandi bahamwe n'icyaha cya Jenoside wasangaga hari ikintu cy'igishene hari nk'abapadiri b'abarundi bahungiye mu Rwanda ikabwayi twari bafite bagera ku 8 urumva gihe nigize ikabwayi mu seminari ntoya twari dufite abarimu b'abarundi b'abapadiri bose ariko bonaga harimo abantu no mu ishuri akabivuga mbese ukubona ko afite icyo kintu cya radicalisation extremisme urumva rero iyo umupadiri abwira ikintu umwana nicyo nananditseho mu kino gitabo cyanjye no mu Nyakibanda byabayeho burya ni uburozi donc umwana mutoya yidealiza mwarimu we iyo mwarimu ahingukira akajambo mu ishuri wenda akavuga ati abatutsi tuzabagabanya akavuga mu ishuri gutya nk'umurwenyi abana bato barabifata nkavuga rero nti iki kintu cyo warumbaje nyine cyuko abapadiri bamwe bagiye muri Jenoside utubifitanye isano n'abakurambere babo nicyo rwose urumva rero ari ibintu nibyo navugaga ko mu bushakashatsi bwanjye nabonye ko ari ibintu bavuga ku bapadiri ukagira ngo barababeshyera ahubwo njye maze kubona inyandiko nyinshi navuze nubwo ababivuga nuko batazi hari ibindi grave abapadiri bakoze bitazwi bitari hanze nanjye kubyandika nyine sintinya kubikira hanze kuko mbafiteho nabivanye naherekana icyo kintu ntabwo ari kubeshya rwose nicyo ariko padi tutarakomeza gatoya nk'akabazo k'amatsiko gire nk'ibintu duhishuriraho gato by'ibanga ibi bintu ntabwo bishobora gutuma ubana nabi na diocese yawe ugomba kubaha musenyeri muba mwarabisezeranye ntabwo bishobora gutuma yenda n'abakirisitu bakugiraho bias cyangwa ikintu cyo kuvuga ngo uriya mupadiri hari akantu katagera mu mutwe we birashoboka ariko icyo wita ibanga se ni iki njye sinamenya ibanga uravuze uti wenda tuvuge nk'ibanga sinamenya ibanga ntibishoboka icyo mvuga rero kugeza uyu munsi mu bakirisitu b'Ikabgayi niho nsoma misa nta muntu uraza ngira ati cyangwa se yandika cyangwa se avuga ati uriya mupadiri afite akantu mu mutwe katagenda ibyo ngibyo nubitekereza ntabimbwira ikindi yanabitekereza no kumvuga ahubwo se utamvuze wavuga nde
kujya sinihisha njye ibintu nandika natangaza no ku munyamakuru mbifitiye ubushakashatsi naho bivana ikindi sinsebanya nta muntu nuka kuvuga rero wenda ngo kiliziya harimo abantu bakoze ibintu nkabitinyuka sindi uwa mbere hanyuma niyo ntanabivuga n'undi azabivuga hanyuma nanone ubu aho bigeze ntibikiri imikino undandika ubu ngubu ushaka kugira ngo wenda umvuguruze nawe wakwandika tukajya nkuko kuri televiziyo yawe nawe mvuyeho nawe akaza kwicara hano atura umupadiri yarasaze yabeshye icyo gihe rero rwose njye ndi free ntabwo aricyo bita intimidation hari abantu nyine bafite ikintu cyo gushaka kuguca intege reka tumukange reka tuvuge yuko ya padiri wasaze kera babitaga ngo n'abakomunisti uri asina sumugatuye kandi komunisti ibyo reka ni langage ya intimidation nashaka kubakira umushakashatsi hari abakristo gatolika bo muri iyo diocese ngewe nk'umunyamakuru twaganiriye bakambwira bati hari umwuka mubi uri hagati ya padiri Hildebrand Karangwa na musenyeri Smaragde Mbonyintege nibyo ngo bitewe n'impaka ukunze gutuma zivuka ku bintu wandika ku bushakashatsi rimwe na rimwe uvuga ibintu abantu bakeka ko ari uruhare rwa Jenoside rwa Kiliziya Gatolika muri Jenoside nibyo ibyo rero ntabwo ari byo rwose kuko muri musenyeri muri Kiliziya amfite uburenganzira cyane busesuye kugeza uyu munsi rero nta kimenyetso naheraho ngo mvuge ko mbanye nawe nabi ibyo rwose ni amagambo y'abantu bivugira okay reka twongere tugaruke kuri iki gitabo hari biriya bintu mwavuze muti umuntu ashobora kuba ahagarariye nako musenyeri ku rwego rwe hari ukundi kuntu agaragara birenze uko umupadiri agaragara ariko anavuga uti muri kiragiye muri 59 hari abandi basenyera tumvikanaga nabo ku bintu bya politike nka class kubera iki ibyo ngibyo tudashobora kubibona nk'abantu ubwabo bafite ibitekerezo bidahuye kuruta uko twabibona ko wenda musenyeri Perodin icyo gihe yaba ibitekerezo bye byafatwa nk'umuntu uhagarariye Kiliziya umuntu ubwe ku giti cye abasenyeri babiri umwe aravuga ati no kameme ibintu byo kwirirwa wiruka ku batutsi undi nawe akavuga ati hari nawe uvuga uti musenyeri Perodin ngo yabonaga diocese ya Nyundo nk'intutsi ni urugero ibyo bintu ntabwo mwabona umuntu nagashobora kubona ko ari ibitekerezo by'abantu hagati yabo ku buryo umuntu atabyitirira institution nini nka Kiliziya bari byo nakubwiraga rega musenyeri yavuze ni Kiliziya bivuze urumva ariko musenyeri agira ikintu cyo nita jijoma ye iyo jijoma ye rero wenda iyobya cyangwa iyobya icyo gihe amateka niyo byerekana amateka niyo byerekana nirabwiraga iyo tuvuga musenyeri ubu na amateka bitewe na Jenoside yabaye inyuma tukaba turiya muntu hariya yarakabije gufasha parimutu no kutahaguruka ibyo rero urashaka nyine kuvuga uti ni gute wafata institution mbese ukayikubitaho ikirego nkuko musenyeri Simadi yabivuze ibyo musenyeri Simadi yavuze kuko nibyo hari ibintu Kiliziya nyirizina itagomba kubazwa ndagwa nk'urugero buriya nanabivuze ubushize mu binyamakuru hari ibariwa ya papa igeze kwandika Benoît XV abuza missionnaire kujya muri politique bari muri Aziya no muri Afrika urumva rero nk'ubu Kiliziya ubundi Kiliziya ibarizwa i Roma burya niho hari umutwe wayo iyo uvuga Kiliziya rero aho hantu hibuke ntabwo Kiliziya yigeze itanga inyandiko cyangwa se amabwiriza iha musenyeri uyu n'uyu ngo gira gutya ahubwo barazaga ibyo navuze nyine mu biganiro bindi barazaga inaha bagasanga ni abantu b'abirabura bakiri mu bujiji nta deba nta kaminuza zihari ngo abantu babe badafite complexe yo kudiringa yo kujya impaka na musenyeri uretse muzariza ne 58 niho batangiye ba munyangaju kuvuguruza ibyo mwami n'abakimana Gaspard bandika bavuguruza ibyo mwami byari bishyashya biriya byari bishyashya no kuvuga bazaga ahantu mu gihugu kitarimo deba kitarimo abantu b'abanyabwenge ku buryo yarazaga nyine mbese agakora akisanzura agakora uko abyumva nyuma rero niho usanga uvuga uti mu by'ukuri aho ngaho Kiliziya bari kumwe Kiliziya bugataho twebwe i Roma twanditse ko amabwiriza n'ayangaya aho rero urumva ko umwepiskopi wanjye avuga nibyo
mu bihumbi 2003 ubwo nyakwigendera Musenyeri Perode yandikaga igitabo, ari igitabo yanditse muvuga ko ngo yemezamo ko habaye jenoside ngo ebyiri, ngo harimo no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Iki gitabo mukavuga muti kirasirikira mu maseminari, abapadiri barabisoma. Reka duhere wenda nko ku bapadiri, igitabo kuba gishobora kwandikwa na Musenyeri kikaba kiri mu gihugu abantu bashobora kucyasesinga bakaba bakigura, mu bivuga ikintu kirebana n'abapadiri ngo hari igihe bashobora kugisoma nabo bakaba bafite ingengabitekerezo ya jenoside. Icyo kintu ntabwo mubona ko ari ikintu gikakaye cyane muri iki gihe kuba mwavuga muti hari abapadiri tuzi kubera ibyo bitabo bisirikira cyangwa n'ibitekerezo byabo bafite ingengabitekerezo ya jenoside? Ariko nibyo rwose ntago mbihimba. Hari itaragite iherutse gusohoka mu kwezi kwa gatanu, inyandiko idafite signature n'amapaji 5 naribonye narisomye, ariko wari barangaje irimo no kwigengesera birimo, ugasanga iyo mvugo saba ari iki gusa wayitwerera, ariko yuzuyemo ipfobya n'ihakana rya jenoside. No kuvuga iki rero, ibyo bintu rwose mu gipadiri birahari cyane, birimo ariko nyine babikora bihishe gupfobya. Ariko inyandiko nk'iyo bien sûr bayita tracte, ariko byo yisomye uzi gusesengura ubona ibyo bitekerezo ahantu bikunda guhumekwa kuganirwa. Burya haba niho n'imvugo riga, n'imvugo usoma texte ko uyu muntu ibi bintu yize philosophie d'abord, icya kabiri yize théologie, kuko byari langage ya kiliziya. Wasomye texte mbese ugasanga umuntu nubwo atakizaho izina rye, ariko baravuga ngo burya umuntu akwibye agagwihisha ahantu ntabwo umuntu ayoberwa umwibye, ariko nta cyangwa se inverse. Umuntu ayoberwa umwibye, ntayoberwa umwibye, ayoberwa aho voilà urakoze cyane. Umuntu ntayoberwa umwibye, ayoberwa hamuhisha. Burya ari texte usoma ukavuga uti texte ariko ahantu hari ahantu mbona impumeko iba iri cyangwa bitendangaje irimo. Ibyo rero kuba nyine mu gitabo cya Musenyeri Perode nabivuze, njye ubwo nabyise uburangare nda skandale. Kuba kiriya gitabo kitarigeze cyamaganwa, ndashaka kuvuga iki, simvuga ngo tubuza abantu kugisoma cyangwa tugivane muri biblioteke tugiye kugitwika, byaba ari fanatisme itari intellectuelle, ariko nibura abantu bamenye cyane abaseminari ko icyo gitabo kirimo ipfobya rikabishe. Mu maseminari tuvuge matoya cyane amakuru bagisoma, baragisoma bakagikora za travaux. Bien sûr ndabizi nakiboneye kuko nkoro iyi travail namaze hafi mwaka wose nicaye muri biblioteke ya seminari ahantu nakibonyemo abafaratiri bagisoma, c'est supposé ko bagikora za travaux. Ikindi ariko kuba kiri mu biblioteke kuki ariho mushingira muvuga ko, kuko hari inyandiko zanyu muvuga muti munasaba diocese ya Kabgayi by'umwihariko kuba yenda mu maseminari hano kuri Saint Leon, yenda no muri philosophical icyo gitabo cyakurwamo, ariko cyareka kuba nuko nabivuze mwakanguriraga diocese kugikuramo cyangwa gutangaza ko hubwo unuzagisoma amenye ko yego. Hanyuma aho rero niho nshaka kubakira ikibazo mvuga ngo mubwirwa n'iki ko icyo gitabo cya Musenyeri Perode kigira uruhare, cyangwa n'ibyo wenda mutekereza kigira uruhare mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside? Burya mu byo umushakashatsi yemeza hari ibyo bita evidence. Ni ukuvuga ngiye nk'umushakashatsi ntago mvuga ibintu nafite icyo mpereyeho. Ni ukuvuga iki rero, niba hari izo tariki zisirikira n'ingengabitekerezo hamwe na hamwe, njye mfite ikimenyetso cyanditse ko umwepiskopi yanditse apfobya kandi avuga ibintu bikomeye. Mu by'ukuri ni page nayifashe mu mutwe 227 ni phrase Musenyeri Perode yanditse avuga ati jenoside yakorewe abatutsi nibo yabazwa, n'abatutsi yabazwa, nibo nyirabayazana. We yabise ngo nyirabayazana,
nibo mbese auteur mbese Jenoside abatutsi bakorewe n'abatutsi bayiteje nibo nyine bayazana navuze ça c'est grave umwepiskopi wanditse iki kintu kandi nyuma umuntu gukurikiraho ati kandi bimvuze n'urubyiruko ruzabyemere rubikurikize nko ari byo gutyo uku rero mubivuga umuntu yakwibaza mwebwe ntabwo muyobora diocese uracyari umupadiri wenda bizabaho kera simbizi ndanabikwifuriza ariko twibaze ngo wowe uruhare rwawe ni uruhe waba waragiye ukabwira nibura musenyeri ukamubwira uti iki gitabo birakwiye ko mucyamagana kubera ko urimo uravuga ibintu bikomeye ngo abapadiri kugisoma gishobora kubaradikaliza abafaratiri hano muri Grand Seminary cyangwa inyakibanda cyangwa irutongo ariko ikintu bita gatutsi musenyeri Simaragide si wacyanditse urumva ikindi eveke kugira ngo yemeze n'ikintu cyangwa se agira abajyanama be abakonsulteri ikindi mu rwego wa Kiliziya y'u Rwanda buriya abasenyeri bafite organe yabo yitwa conference nta kibazo buriya mu Rwanda ikibazo cyo sensible nk'iki kiba gikomeye gutya umwepiskopi yakwihererana nawe ubwe kuko periode icyo gihe cyandikaga nyine yahagarariye yarashobekaga igihugu cyose ndavuga mbere mateka ye ntabwo rero njye nashatse d'abord kugira ngo mbanze nkuru ubushakashatsi ya za nteruro ze ndebe handi hantu icyo nita context ikibazo mbese njye umushakashatsi meze nk'umuntu utunga gatoki ariko ari ahantu hari ikibyimba hari ahantu harimo virus urumva harimo virus igitabo cya periode kirimo virus ese iyo virus namwe niko mubyumva mbese ubu niyo etape ndimo njye mbese niho ndasa n'umuntu ndimo kuvuga nti ariko hari ahantu nahabonye ikibazo namwe ko mwagisomye niko mubyumva wenda bati Padiri Karangwa bati uri umusazi cyangwa se bati sepa ariko etape ngezeho ni ya deba kuri iki gitabo kandi muri Kiliziya n'abantu b'intellectuel ubwo rero urumva ko mbese etape ndimo sinajya kuhaguruka ngo njye kureba musenyeri nkaho hari ikintu mushinja ku giti cye gifite wacyanditse njye nanjye mfite ukuntu nayibonye ubwo rero nkavuga hagati hano abapadiri bagenzi banjye byo mvuga nyine nabo bagire reaction wenda bavuga bati hariya Padiri Karangwa wowe uratandukira hari turimo turerekeza ku musozo w'iki kiganiro Padiri hari bagenzi bawe bavuze ko wowe uzi ko ibyo bitekerezo by'ingengabitekerezo ya Jenoside muri bo babifite ingero z'impapuro zandikwa ariko ukavuga uti ngo yashobora kuba ari padiri runaka nkurikije ukuntu nzi umukono we reka nkubaze nk'umuntu uri muri Kiliziya uyireba Kiliziya yakabaye yenda irwanya ibyo bitekerezo nge niko nimva nk'umunyamakuru ubona Kiliziya y'u Rwanda yerekeza niba tugifite abapadiri bashobora kubikora mbese bakifite ibitekerezo nk'iby'abaturage basanzwe hariya mu murima basanzwe batize mbese ariko ikibazo mubare nawe wagisubiza uti Kiliziya iragana hehe mu rwego rwo kuyobora abaturage voilà icyo ni ikibazo kiremereye cyane buriya icyo bita inzego Kiliziya iyobora ikoresheje inzego za Kiliziya zubatse neza ariko hagati aho hari ibintu Kiliziya twirengagiza kandi grave ibintu grave twirengagiza tutagira n'ukuntu bari uburyo bwo kubyataka simbizi mu by'ukuri nkurikije ko Kiliziya tuyobora abakirisitu mu byerekeye ubuzima bwa roho tukifitemo ka kantu ka ya virusi ubwo ni ka kantu cyane cya kintu ni virusi cya kintu kibi cyane njyewe mbona ko harimo danger kuko dufite inzego zitwa ubutabera n'amahoro justice pe ni urwego ruva kuri paruwasi diocese igihugu rukagera ni Roma buriya nko muri Kiliziya tuvuge nk'igitabo cya Musenyeri Perode numva kugeza uyu munsi ikintu kimbabaza reka burya umwepiskopi ni umuyobozi ufite inzego tuvuge nka komisiyo yitwa justice pe nko muri diocese ya Kabgayi wenda yagombye kwicara iti ariko ibintu Padiri Karangwa yavuze kuri kino gitabo reka tubicengere duhe raporo umwepiskopi urumva icyo gihe bigiye mu nzira nziza bimvuyeho bigiye mu rwego rwa Kiliziya n'umwepiskopi nawe no umuyobozi akeneye organe ibimutaturira
ikamumwigira neza. Aho rero ntuvuga nyine ko muri kiliziya hakirimo ikibazo gikomeye cyane kuba tuvuge nk'iyo komisiyo JCP itariga ibi navuze muri iki gitabo cya Perode. Ngo uvuge itari ku ibintu koko ni skandale. N'umwepiskopi wa kiliziya turamwubaha ariko yaratandukiriye. Aho rero nkumva ko kiliziya ahantu wamuje uti kiliziya iragana hehe ni ikibazo kiri compliqué. Kuko sinavuga ngo kiliziya iragana mu mwobo. Ariko rero sinavuga ko igana heza. Igihe cyose tutara kwita umwotso harwaye. Ariko nge nakunze gukurikira kuva 94 ndavuga kugeza igihe nagiriye ubwenge bwo kuba nasesengura ibintu. Nagiye ndeba imyitwarire y'abapapa kuri iki kibazo cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Yaba Benedicto wa 16, yaba Yohani Paul wa 2, yaba na Francisco wa mbere. Bose bagiye berekana ibitekerezo byabo ko batigeze mbese bababajwe cyane n'ibintu na Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko kuba hari ibitabo nk'ibyo bisohoka habaho cyitwa liberté d'expression cyangwa no gutanga ibitekerezo uko umuntu abyumva, ariko kuba Kiliziya Gatolika muri rusange ku rwego rw'isi i Roma itamagana mu buryo bwimbitse bene ibyo bintu, umuntu ntago ashobora kuvuga bati hari akantu kihishe inyuma. Ndavuga usoma nk'igitabo nk'iki akabona kigenda gisirikira akaba yakeka akavuga ati nubwo bahakana uruhara ariko bararufite mu buryo buziguye. Uravuga Kiliziya i Roma kwa papa ibintu nk'ibyo kuba ariko uribuka ko dusubiye inyuma gatoya uzi ko Jean Paul II c'était le 24 mai niwe wamaganye Jenoside bwa mbere mu bategetsi b'isi yose. Jean Paul II niwe wavuze ati nyamuneka ibintu biri mu Rwanda iryo jambo Jenoside Amerika Clinton yari yatinye kuvuga ngo Jenoside ko yari ko intervene, ariko papa Jean Paul II yavuze ati nyamuneka mu Rwanda harimo kubera Jenoside. Ariho navugiye ko abasenya abapapa ngewe nibura ukonzi 3 guhera 94 nibura bagize uruhare rufatika mu kuvuga ko ibintu byabereye mu Rwanda ari byo kwamagana. Ntabwo rero mubona ko kuba ibyo bitabo nk'ibyo cyangwa abanditsi cyangwa abapadiri rimwe nange tutajya twumva i Roma bavuga mu buryo bwimbitse bati ibi bintu turabyamaganye, abapadiri babirimo ntabwo ari byiza, ndetse wenda hakaba aho simbizi niba ibihano iki. Ntabwo mubona ko bishobora guhembera igitekerezo mu baturage kivuga kiti ba bantu bagize uruhare mu buryo buziguye kubera ko banga kwamagana ibi bintu. Ariko se kuki ujya kuri kuki ugira Roma wahereye Kabgayi cyangwa se mu Rwanda ubwacu tukabanza nibyo mvuga rega ubwacu tukabanza tukagira debat cyangwa tukabyamagana nk'ibi nyine navuze ku gitabo cya Perode. Niba hagati yacu wijya kuri w'igi Roma hagati yacu bashaka no kuvuga bati bari abanyarwanda bari cya gitabo twagisomye dusanga arimo akabazo, ariko tubanza turebe abanyarwanda banyura ubwite barabivuga ko iki. Ubwo no kumva ko ikibazo cyo gihari ni ikibazo dabo kiri lokale, kuko nako tukiri ya Kiliziya y'abana batekerezwa ni Roma. Hagati yacu tubanza tugire ubwacu tugire iyo debat cyo tubivugaho. Ngero nkumva ko none icyo wamenya buriya nk'ikibazo cya Kiliziya ni ikibazo kigira patience. Kiliziya igira patience muri sagesse yayo. Ndavuga i Roma kwa ntibapfa guhubuka, baritonda, baba bafite ibintu byinshi cyane bareba, bareba isi yose, bareba n'u Rwanda rwose, hari n'ibyo tuba tutazi babo bazi kuri Kiliziya yacu, ariko bakabanza bakagira icyo bita bategeka ture maturité y'abari abantu, maturité théologique yabo ni iyi. Kuko buri ikibazo cyo gihari gikomeye, Kiliziya yigisha urukundo. Jenoside ihabanye n'urukundo. Urumva no kugenda uririmba ngo uririmba urukundo, uririmba ijambo ry'Imana, uririmba Bibiliya, ariko mu bikorwa gukora Jenoside uyipfobya ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo cy'umusozi munini cyane. Hagati rero nkumva ko igisubizo naguha simvugira Kiliziya d'abord. Iki gitabo nacyanditse nka Padiri Karangwa, ntago musigegeza ntuma kujya gukora ubushakashatsi, nge nize amateka ndayigisha, ndi umunyamateka uzwi, ndi umushakashatsi, mbifitiye impapuro zabyo. Ntabwo rero ngewe mbese meze nk'umuntu urimo gutunga agatoki ahantu kubyerekeraho kuvugira Kiliziya ngo ntikore ibi n'ibi, nabyo urumva ko ngomba kugira aho ngarukira. Reka dusoze nkubaza nti
kuri ibi bintu ukora birimo rimwe na rimwe by'abantu bashobora gukeka ko nubwo mwavuze ko atari ko bimeze ko kiliziya yo nka institution itagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, ariko mu kwandika ibintu nk'ibi cyangwa uburyo mubwira abanyamakuru nk'uko nanjye mumbwiye ubu, ntabwo mukeka ko hari igihe bizabagiraho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu mibanire yawe na kiliziya? nakubwiye ko rwose nta kibazo dufite. Kiliziya, igihe amategeko ya kiliziya durakano, buriya hari ibintu umwepiskopi anshinzweho, urumva. Ikindi kugeza uyu munsi ntago wantega iminsi, ibyo gutega umuntu iminsi ngo buriya ngo bizagukoraho, mbese ngo nyamuneka gabanya amaferi. Ibyo ntago ngewe nabigenderamo, ngenda ubushakashatsi. Ubwo rero mu byerekeye nyine na kiliziya, hari n'amahame ya kiliziya. Tuvuge nk'umvuguruje ko Yezu atari Imana yaje mu bantu, icyo gihe nyine naba ni kiliziya irabimbaza. Nk'umushakashatsi rero hari ibyo nabazwa na kiliziya bijyanye n'amahame wenda navuguruje, ariko ibijyanye n'amateka narayize. Ahubwo ndabavuze bati uriya muntu arakora ibintu atanize, bati mu mwitondere buriya ne mushariratan n'ibintu akora ntiyanabyize, mujye mwitonda. Oya, njye narabyize, mbifite impapuro zabyo ku buryo rero rwose. Ahubwo kiliziya numva bananshima bati uradukorera neza, kuko hari ibintu ndimo kubagaragariza. Uti kiliziya yakanshimye, ni ikibazo cya nyuma. Wumva hari n'abandi bapadiri bakwiye kwandika ibi bintu mu rwego wenda rwo gufasha abantu kurwanya ingengabitekerezo, cyangwa no kurwanya wenda n'abapadiri cyangwa abandi barayiki bafite ibitekerezo bishobora kwerekeza kuri iriya ngengabitekerezo? Abapadiri barandika rwose, barimo barandika ibitabo. Ikindi buriya abapadiri akenshi birinda kwandika ibintu bitari domene yabo, kuko burya domene akenshi abapadiri ni teoloji na pastorale. Njyewe impamvu ubu igihe kigeze naho u Rwanda rugeze, ntabwo umuntu ajya kwandika ibintu atize. Umuntu yakoze ko ibijyanye ubundi faut de référence, kuba autodidacte ntabwo bigera ibyo, ntabwo wakwizerwa. Abapadiri benshi rero njye nanditse ibintu biri muri domene yanjye, abandi muri domene yabo barimo barandika. Turamushimiye rero cyane Padiri Karangwa Hildebrand, akaba ari umupadiri guhera mu 1995 wa Diocese Gatolika ya Kabgayi. Akaba yararimo kuduha ikiganiro ku bushakashatsi yakoze kuri Jenoside ndetse n'ibitabo yanditse bitandukanye nk'iki ngiki mfite gifite umutwe ugira uti imwe mu nkomoko za Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Handitsemo Parmehutu mu dukubo 1959 kugeza 1973. Padiri Hildebrand, tumushimiye cyane kuba mwaduhaye ikiganiro. Murakoze namwe. Namwe rero mukurikira ibiganiro bya televiziyo ya Yayo Talk Channel, mbashimire cyane. Jye nitwa Etienne Gatanazi, ibindi biganiro bizagenda bikurikiraho uko iminsi iza. Mwakoze cyane kudukurikira.